ariko umenye ko Eva nanone umubiri physique hari uwo baremye mu mukungugu abaho, ariko turongera kubona uwundi mubiri Imana yaremye uvuye mu wundi mubiri uvuye mu mugabo. Multiplication barayitangiye itwereka ko caringa ku kijyanye na housing ifata housing ya Adam ivanamo pièce iri physique ifatika ibumbamo Eva n'undi mubiri. Ariko ibanzira mujyana ku ruhande imuzana imushyiriye umugabo, yarabanje kumusinziriza umugabo imuvanamo materiel yo gukora Eva uwundi mubiri. Ariko Eva nawe irabanzira mwiyereka agira ya shusho yayo wa mwuka wayo, kubera ko yabonye ku mwuka wayo nubwo bafashe ku mubiri wa Adamu. Hanyuma irangije iramumushyira, niyo yamuzaniye Adamu ngo amubone abona barasa. Ubone wa mwuka, kubera nta kuntu umugabo yahita abona ko umugore basa kandi abona n'imiterere. Urabona ukuntu umugabo n'umugore baratandukanye. Ureka iby'ubu byapfuye ntazi aho babikura ngo urabyuka ukumva ngo ariko wabaye umugabo cyangwa wabaye umugore wari usanzwe uri umugabo.